iri mu zibasha kwikorera abantu baremereye cyane, zigiye ziri mu bwoko, ikaba yanakora n'umuvuduko ariko utari muremure cyane. None se iyo hagati ya kilometero 60 na 70 mu isaha irazikora. Temo hariya iri mu bwoko bw'izikora race amasiganwa, ibasha gukora kilometero hagati y'ijana n'ijana na 10 mu isaha. Iriya niyo ya mbere dufitemo kwiruka, ariko ubu irarwaye ntayo mpamvu tutayikoresheje. Okay, ziba zitunzwe n'iki sasa? Zibaho gute? Yes, nyuma y'igihe kirekire rero turimo dushaka uyu mugabo cyangwa se umupapa ukomeye cyane muri kino gihugu cyacu. Iyo umuntu amubonye ngira ngo ahita mwibwira atiriwe umuntu amuvuga n'amazina, ariko ntitwabura kuyavuga. Yitwa Sina Gerard. Tugiye kuganira nawe atubwire ese bimeze bite, ariko murabibonye ko tuvuye gusura ibikorwa byiwe ahantu biba biri hirya no hino. Mwabibonye twe twarabasejanyeje ko tugomba kugera aho ibituruka kuri entreprise Rwibutso, aho bituruka, aho bikomoka. So twabibakoreye, twagira ngo dutangiye tumaze bimwe mu bibazo abantu benshi bagiye banadusaba kuba twamubaza, ariko reka mbere yuko tugera kuri ibyo bibazo tubanze tumubaze ku bijyanye n'imikorere. Reka duhere ku mafarasi kuko niyo twahereyeho mu gusura. Atubwira impamvu nyakubahwa cyangwa se papa wacu dukunda cyane, ni yihe mpamvu mu bworozi bwawe wahisemo korora n'amafarasi? mbere na mbere manje gushimira imikoranire myiza n'itangazamakuru bitubonera umwanya wo kugira ngo bitangaze ibishya imikorere yacu tuba dufite, cyane cyane ko ibyo iwacu bihari ari bishyashya, kugira ngo muze mukurikire hagezweho iki. Twabonye ibyo ibinyobwa, tubona ibiribwa, ariko none mukaba mwabonye n'amatungo amwe aheka abantu andi agaheka ibintu. Ndavuga amafarasi atwara abantu akabatembereza muri iyi mirima yacu, muri iyi mihanda yacu, muri iyi misozi yacu uko yabigenewe. Iyo nkurikiye amateka uko Yezu yagendaga ku ifarasi, ukamenya ko iziriya ndogobe mwabonye zitunda imizigo, zitunda ubwatsi bw'inka, zitunda ibiryo by'amatungo binyuranye, bityo muri iyi misozi yacu bikaba igisubizo aho kuba ibibazo. Kandi nta kintu zose zirarisha, ubwatsi burahari, imirima yera turayifite. Icyo gihe ntekereza ko uwari wese uko abyumva birunguka, bikadufasha guhendukirwa mu mikorere y'ibyo dukora, kandi bikiyongera ko turi abatunzi ndetse dufite n'ishuri ryigisha ubworozi. Birumvikana rero iyo tukwigishije imiterere y'ifarasi, indogobe, inka, ihene, intama, ingurube, inkoko, inkwavu, imbata, uwa, pentage n'ibindi, ibyo byose bituma veterineri urangiza ishuri ry'iwacu muri Collège Fondation Sina Gerard asohoka neza kandi afite ubumenyi buhagije ukurikije icyo veterineri yagombye kubaza. Okay, murakoze cyane. Muri makeya muri gushaka kutubwira ko impamvu hari izo nyamaswa zigiye zitandukanye cyangwa se n'amatungo agiye atandukanye ni ukubera ko munayakenera mu bijyanye n'imyigishirize y'abana. Hari imyigishirize y'abana n'imikorere. Aha ngaha murabona nk'uko igihugu cyacu kigizwe n'imisozi, ariko kugirwa n'imisozi ntabwo ari ibibazo, ahubwo ni ibisubizo. Ukurikije nk'abatlete dufite kuba bitoreza muri iyi misozi yacu, ibyo bizwi n'abasiganwa nabo, yaba kuri stade yacu hano mu gihugu cyangwa se hanze y'igihugu cyacu, aho bagenda bakegukana ibikombe n'imidari kubera ko batojwe neza kandi bitoreje ahantu hakwiye. Noneho mu mwanya wo kugira ngo dutembere dutembereza n'abatugana n'abasura ibikorwa byacu, dore ko muri serivisi dufite harimo na serivisi zo gutembereza abatugana. Icyo gihe amafarasi arabafasha, ndetse nanone gusarura ibikomoka ku buhinzi, indogobe nazo zikadufasha gusarura, kandi nanone zikazagira icyo zisigira urubyiruko rwacu ruri muri Collège Fondation Sina Gerard.
Go murakoze cyane ariko turimo tubaza mu bantu twasanze hariya bareberera ziriya ndogobe cyangwa se bazishinzwe batubwiye ko ushobora no gutunga indogobe nka bizinesi mbese zikakubyara umusaruro zikaguha amafaranga. Ibyo bintu mwebwe ntabwo aricyo cyaba cyaratumye wenda muzishyira hariya kugira ngo zibashe gutanga nayo mafaranga muri make umuntu uje akayigenderaho yishyure asiga ayo mafaranga, ntabwo yaba ariyo mpamvu mwabikoze mu buryo bwa bizinesi dore ko muri abacuruzi? nabyo ntibyabura kuko ibyo dukora hari n'inshingano zo kubyaza umusaruro ibikorwa remezo. Hari ibyatumye tureba iriya soko y'akandi wabonye bamaze guturuka mu butare byari ukubireba noneho twongera tubibyazamo ibidutunga bizinesi birakoze. Hagati aho n'iyo turebye ibyo bihingwa tubona binyuranye tuvuga marakuja zivamo agashya, inkeri zivamo agashya, byose ni imitobe, inanasi zivamo agashya, ibi nabyo ni imitobe. Tukajya ku rusenda ubona nyine wambwiye uko wahinze urusenda rwinshi, ni urusenda ariko ruvamo ikirungo cyitwa kabanga, izina ry'akabanga. Wabona za mbuto zari zisanzwe zizwi, ubonye umusaruro w'ingano, amasaka, isoya, umuceri, ibinyampeke nk'ibi, nyamara tukabitunganya neza, bimwe bivamo ifu y'igikoma, ifu y'umutsima, nyamara ntibitumuza kuyitunganya neza none tukayohereza hanze. Ibyo nabyo ni inyongera ku musaruro no kunoza ibyagezweho, cyane cyane iyo umukuru w'igihugu atubwira kwihesha agaciro, wihesha agaciro ku byo wakoze kandi wanakoze neza. Kongera agaciro ku biriho ni igihe twabonye basarura amasaka bagashigishamo ibigage, bakweza ibitoki bakengamo urwagwa, nyamara bya bitoki ubu tugengamo divayi, inzoga itunganyije neza igenda ikaramba ikamara imyaka 30 nk'amadivayi yo ku isi yose. Nanone n'ubwenge tekinoloji uko zigenda zivuka mu bintu binyuranye, igenda nibanda ku gutunga abantu kandi byongera ubukungu bw'igihugu, ubukungu bw'abaturage, cyane cyane ko iyo tuvuga made in Rwanda niyumvamo ko made in Rwanda nibyo ibikorwa abanyarwanda bakoze bikorera mu gihugu cyacu, tukabitunganya bikagenda hanze ku isi hirya no hino, nk'uko kabanga, agashya, akarusho, ayo mafu, akanozo, akarabo n'iza biswi, byose bikajya hanze, nabyo bikongera amadovize mu bafatanyabikorwa abandi nabo baba binjize tukiyubakira igihugu. Iyo ngarutse rero kuri za ndogobe n'amafarasi, none se urumva ababa baje gutembera, ijambo gutembera no gusura, urumva nabo batagomba kugira icyo batanga ngo ni uko nta esanse zinywa ariko zirabye, kandi babonye ko zifite n'abadereva bazo bahugutse bazi neza no kuba banakina ndetse n'amarushanwa hirya no hino aho uzayumva, byose tuba tubyiteguye. Birumvikana rero ko no muri bizinesi hari n'indi nyongera yiyongeramo, kandi n'umuntu ukoresha izi porodagiti zose zikomoka ku nyangampera ziboneye ko zituruka mu maboko y'abanyarwanda, icyo gihe aba ari ishema, kuko iyo unyweye agashya ukanywa akarusho akaryoshye, iyo ni yawurute, ukanywa kandi ari n'ay'amazi, ukanywa divayi ikomoka ku mizabibu cyangwa se ikomoka ku bitoki, abakoresha akarabo, izo ni za biswi, abakoresha urwibutso, abakoresha akiwacu, akacu, byose uba uzi neza ko umunyarwanda hari icyo umwunganiyeho kuko uba ukonsoma ibyo akoresha. Cyane cyane ko iyo urebye ukaba uzi ko muri Collège Fondation Sina Gerard dufitemo abana n'urubyiruko ruriga, dufitemo amashami akwiriye umunyarwanda, aho arangiza akaba afite ubushobozi n'ubumenyi bwo kutazaba umushomeri, azi kwihangira umurimo, azi gukora ibyo yigishijwe. Ndashaka kuvuga yize ubugoronome, ubuveterineri, gutunganya ibikomoka ku biribwa n'ibikomoka
amatungo ibiribwa n'ibinyobwa muri rusange food processing zo kubikora uruganda yajyamo akaba yabitunganya neza yamenya kwihangira umurimo kudoda dufite atelier yabyo gusudira atelier hari kubaka nabyo turera abubatsi kubaza nabyo turababaje dufite atelier gusudira gukanika dutunze amamodoka n'izindi modoka z'abanyarwanda nazo bakazikanika ibyo byose kubyiga neza ukabyigishwa neza ubyigira aho biri icyo gikorwa haba hari icyizere ko uzarangiza umeze neza kandi kuko niko byagenze ndetse no kuba bambere kwiga muri college fondation Sinazirari mu gutsinda ko tubigishanye ubushake n'ubushobozi buhari kugira ngo ejo tuzabone urubyiruko rwiza rw'ejo hazaza ruzadusimbura mu byo dukora kandi iyo usize umwana uzi ubwenge umwana wahesheje agaciro uba ufite icyizere ugasaza neza. Okay, murakoze nanone hanyuma twavuye aho ngaho tumaze kureba izo ndogobe turamanuka hepfo gatoya tuhasanga inka rwose nyinshi umuntu atavuga ngo yamenya umubare wazo ngira ngo abakurikiye televiziyo barimo barazireba ni inka nyinshi cyane nazo twababazaho kubera iki mwafashe umwanzuro wo gutunga inka ubundi inka mu muco w'Abanyarwanda ni ikintu cyiza ni ikintu twese dukunda kandi tunubaha mwebwe kubera iki mu byo mukora mwumvishe hataburamo inka nazo twazivugaho gato cyane. Guhinga no korora ni umukenyero no mwipera. Ibihingwa byacu byose dukoresha ifumbire y'umwimerere ni ifumbire y'amatungo. Ayo matungo tugomba kuba tuyafite kandi ndetse n'ayo matungo izo nka nyinshi wabonye nizira wabonye ko no muri izi ngo z'abaturage bose iwacu cyangwa muri aka karere cyangwa aho dukorera nta muturage udafite inka mu rugo kuko ubwo bushobozi turabufite bwo gufatanya n'abaturage dukoresheje umuco nyarwanda wo kuragizanya no kuziturira umuturage waragiye neza ariko nyuma y'igihe runaka akaba afite n'inka afite itungo rye mu rugo kandi dufite n'uruganda rw'amata kuko iyo navuze yawurute dufata za nkeri duhinga n'amata dukama akavamo yawurute z'umwimerere tukabona amavuta yo kwisiga ndetse n'ayo guteka akamugi ndetse tukabona na beurre y'amavuta basiga ku mugati ibi byose ni ibikomoka ku nka byumvikana rero ko inka nizo zibumbatiye ubukungu cyane cyane by'umwihariko muri entreprise ariko no ku isi yose muri rusange niyo mpamvu ayo matungo atawura mu byo dutunze kandi guhinga nk'uko nabivuze byuzuzanya n'ubworozi. Okay, twavuye aho ngaho duhita dukomeza turamanuka mu bworozi twabonye byinshi tubonamo ingurube ubwo turacyari mu bworozi twabonyemo ingurube tubonamo izo nka ndetse n'izo ndogobe tuvuze haruguru dusanga ingurube zanyu cyangwa se ingurube mworoye zifite ukuntu ziba zirimo zigenda zumvamo umuziki ukabona zasinziriye ziraryamye zimeze neza n'inka nazo hari zo twagezeho dusanga nuko bimeze kiriya gitekerezo cyo kuba korora ni ibintu bisanzwe uretse ko twabonye ubworozi bwanyu buragutse ni bunini cyane ariko kiriya gitekerezo cyo kuvuga ngo mfashe iradiyo ndayiguze nyimanitse mu kiraro cy'inka cyangwa se cy'ingurube biriya bintu ibitekerezo mwarabiikuye se bifasha iki ayo matungo yanyu? mbere na mbere y'ibitekerezo twabivanye ni uko icyiza wiyumvamo kikumerera neza unacyifuriza no mu byo utunze naho igitekerezo cyavuye rero ni uko ibyo utunze ugomba kubifata neza kugira ngo ubibyazemo umusaruro wifuza kugeraho. Inka iyo yumva umuziki igihe cyose irya neza imererwa neza byagira igihe cyo gukama igakamwa neza za nkona zitera imigeri iyo ukurikira umuziki byo gutera umugeri ibyo nta bihari kandi bigatuma n'abashumba bazikunda kuziba hafi kugira ngo n'ibikorwa bakora bijyanirane n'uwo muziki baba bakurikiye. Wagera mu ngurube abantu bamenye ko ingurube zigira umwanda niko babizi bazi ko zisenya ibiraro niko bizwi ariko izi ngurube zacu zikurikira umuziki wayibonye nta ngurube iryama mu mwanda wayo nta ngurube ibayeho ku buryo
idafite uburyamo bwayo cyangwa ubwinyagamburiro, icyo gihe yisanzura ikagira ahantu yituma, ikagira aho iryama, ikagira aho inywera amazi, ikagira n'aho irira ibiribwa byagenwe. Iyo ngurube imikurire yayo bizwi n'uzikurikira, ibyara neza, ikabyara ibyana byinshi, hanyuma rero umusaruro tuyitezeho tukawubona ari ifumbire, ari uburyo uzigurisha ukabonamo amafaranga akemura ibindi bibazo. Ibyo byose muri anthropologie birakorwa, nta kintu na kimwe wakora udakozemo ubushakashatsi uzagire ku ntego wifuza, kandi ubushakashatsi ni ubuhozaho. Okay, aho naho ntacyo twavuga uretse kubashimira. Ibyo kwa Sina Gerard ngira ngo abantu bari kubireba, ni udushya gusa, ni discipline ku buryo iri no mu ngurube ndetse no mu yandi matungo. Ubwo ngubwo twagera ku cyo twabonye hirya yaho gato, twakomeje gutembera dusanga ahantu hari imbwa zirenze imwe. Twari tumaze kubivuga haruguru ko twasanze mufite imbwa, tutakwita ko kuba muzitunze ari bya bindi tuzi byo mu ngo ngo umuntu afite imbwa imwe cyangwa ebyiri zo kwirebera n'amaso ye gusa. Mufite impamvu mufite imbwa zingana kuriya. Kubera iki mufite imbwa zingana kuriya? Mukaba mufite n'umuntu mwashyizeho uzishinzwe, uzigaburira bya buri munsi. Ziriya mbwa zozo ni iki wabwira abanyarwanda, bimeze bite? Iyi famu y'imbwa mwasuye, nazo imbwa zifite agaciro kandi ni amatungo meza kandi afite umumaro. Icya mbere bitewe n'ingendo umuntu aba agendamo hanze kure cyane, ni muri Amerika, mu Bushinwa, mu Buraya, izo mbwa zifite agaciro cyane ko noneho n'iwacu mu Rwanda ku bibuga by'indege cyane nizo usanga zikora controle hirya no hino ku isi. Nanjye rero nari nsanzwe zoroye mu rwego ruciriritse, ariko ntangiye kugira ingendo zinyuranye hirya no hino ku isi, bituma zizamurira agaciro kazo. Hano ikintu cya mbere zitumarira, zirinda imirima yacu ndetse n'abandi baza kuzigura nabo kugira ngo zibandindire ingo zabo. Ikindi kandi zikanadufasha no kurengera no kubahiriza ibidukikije, kuko ya matungo twahereweho cyane mpereye ku bworozi bw'inka, ihene, inkoko n'ibindi, ibyo ngibyo dukoresha ahangaha kuri Nyirangarama kugira ngo ibisigarizwa by'ayo matungo byose nanone ni indyo ikomeye cyane y'ayo matungo. Byose rero bumva ko byuzuzanya. Muri rusange nk'izi berger allemand ni agaciro gakomeye cyane, zirahenze kandi zigurwa cyangwa zikanororwa n'ubundi n'abifite. Aho kugira ngo umuntu wazitekereje kuzorora yibaze ngo nzakura he icyororo, nakura hehe imbwa, byose ni kuri Nyirangarama. Tugiye kwegura akabando akaza gusura nk'uko bahandi matungo yose, baba veterineri ndimo nigisha bazibamo, umushahara wabo bakawubona neza, kandi n'ikigo muri rusange nacyo kigakomeza gutera imbere, kandi nanone n'abaziciriye nabo bakanezererwa, bikaba igisubizo mu buzima bwabo ku buryo bworoshye kandi bwumvikana. Byaba nkerewe kandi nkizindura. Iyo ndangije kwizindura ni ukujya mu kazi, ariko ni mu kazi kanyuranye. Intekerezo zijyanirana n'akazi nkora bitewe n'iminsi. Hari iminsi y'akazi, hari igitondo n'ikigoroba, hari na weekend. Iminsi y'akazi cyane mu gitondo, abahinzi baba bari mu murima, inganda ziba zirimo zikora, abanyeshuri baba biga. Byagera mu masaha, muri ayo masaha muri resitora aho twakirira abantu, mu gitondo kare baba banywa icyayi n'ikawa, bamara gucya baba banywa amazi n'agashya, byatangira kugera nimugoroba, ubwo akarusho nibwo kaba kanyobwa. Najya muri weekend, bigeze muri weekend, umwanya wo kwicara gusa ngo umuntu aruhuke nabyo ntabwo ari bibi, cyane cyane ko harimo n'icyumweru umuntu agomba kujya gusenga, wa gatandatu kujya muri siporo. Hanyuma tukaba tuzi neza ko serivisi yakira abantu nyine bitabira muri weekend, niba kwa gatandatu ari igihe cy'amakwe tuyagiramo uruhare, kuko ayo magato, ako kaboga bakiza abashyitsi, ibinyobwa abashyitsi biyakiriza,
byose ni kuri Nyirangarama ku gatandatu no ku cyumweru n'ubundi buzima buba bukora, cyane cyane ko kubabwira ko ndyama nkereye kandi nkanazinduka n'ubundi ni njye ko kuba wigenera igihe ushobora kuruhukira, kuko amasaha 24 yose turayubahiriza tukayakora. Gusa noneho njye n'abakozi tugenda tugena igihe umuntu agomba gukora, igihe cye cyagera akajya kuruhuka, ubundi se agakora cyangwa akanatembera. Igihe cyane ukuntu kiba gipanze ni uko nguko, iminsi yanjye yose ni akazi, ariko ikiruhuko kibamo no gusenga bikabamo, kuko muri Collège Fondation Sina Gerard ngira ngo wabonyemo kiliziya, wabonye neza yegereye, ubona ko handitseho Chapelle Saint Gerard. Aho ngaho naho umwana wiga muri Collège Fondation Sina Gerard ariga, akiga tekinoloji zinyuranye, akiga ubwenge bunyuranye, agahabwa disipurine, akaba umwana w'ejo hazaza uzabereye igihugu, afite indangagaciro z'igihugu, ariko nyamara agakurikira iyobokamana, akaboneraho umwanya wo kujya gusenga kugira ngo agire indangagaciro z'umukristo. Nasohoka mu kujya gukora mu byo yize muri Collège Fondation Sina Gerard, ya mashami leta y'ubumwe yangiriye icyizere ikayampa, azayakorane kandi ayakorana ubukristo. Gukorana ubukristo ni ugukora neza, iyo usenga ukubaha Imana, ukamenya Imana, ni uko wa murimo wawe ari uwo wikorera, ari ugukorera abandi, byose umenya ko ari ukubaka igihugu, ari ukubaka isi muri rusange, kandi ugahora wumva ugomba kwiyubaka neza ku buryo n'abandi babera bandebereho. Nguwo rero ngurwo urubyiruko rwiza nifuza ejo hazaza muri gahunda zanjye. Ijambo wasorejeho ubwira abanyarwanda bose muri rusange ndetse n'abanyamahanga bumva ururimi rwacu rw'Ikinyarwanda, waribabwira hanyuma tugasoza ikiganiro. Ijambo nasorezaho mbabwira ni uko ibyo waba ukoramo byose ntabwo byakubuza gushora mu buhinzi n'ubworozi, iryo shami rigakomeza kubaho, kuko ni umutekano w'ubuzima nyabo twese tubumbatiye. Kandi ngo byose ni kuri Nyirangarama, kujyana n'igihe nicyo cyatumye ak'ingenzi, ariko iyo product ya nyuma y'ubu ngubu muri iki gihe cya Covid n'akamanzi, ngo imwe sanitizer ikaba isabune, kugira ngo natwe twifatanye n'abatuye isi kugira uruhare rwo kurwanya Covid-19. Nshishikariza abanyarwanda rero uko umwanya ugiye uboneka mu mirimo, mu nshingano bafite, gusura kuri Nyirangarama. Turabyifuza kandi turabikunda. Mpamvu tubikunda ni uko abashyitsi baza bakatugira inama kandi bakatugisha inama, ubwo bwuzuzanye bugatuma tugira umurongo w'imikorere myiza inogeye isi, inogeye abantu benshi. Murakoze cyane, mugira akazi keza. Murakoze namwe.